Abasuhuje yahisemo ati: "I am living in a bad situation and I didn't deserve this." Ati: "Ndi kubaho mu buzima bubi kandi rwose ntabwo nkwiriye ibintu bibi nk'ibi." Ati: "I know I made a bad decision in my life, but it's okay." Ati: "Ndabizi rwose nafashe umwanzuro mubi mu buzima bwanjye," ati: "ariko nyine nta kundi." Ati: "God allows something to happen so we can learn." Ati: "Imana rimwe na rimwe ihitamo yuko ibintu byaba kugira ngo nyine twige." Akomeza agira ati: "I have learned a lot. No man will ever lie to me again to destroy my life." Ati: "Nize byinshi." Ati: "Nta mugabo uzongera kumbeshya ukundi kugira ngo nyangirize ubuzima." Ubwo niba nta wundi mugabo uzongera kumubeshya, wasanga ahubwo uyu baramaze no gutandukana, cyangwa se we mu mutwe we yaramaze kumusiba. Akomeza agira ati: "The next man I choose to be with, I will first get to know him well." Ati: "Undi mugabo nzashaka mu gihe kiri imbere," ati: "nzafata igihe gihagije mumenye bihagije." Akomeza agira ati: "I will get to know his family. I know everything about him. No one will ever use me again." Ati: "Rwose undi mugabo nzashaka mu hazaza hanjye, nzafata igihe gihagije mumenye, mwigeho, menye umuryango we, menye buri kimwe kimwerekeyeho." Ati: "Nta mugabo uzongera."